kubera indirimbo naririmbye ya Yobu kera ndi umwana. Iyo ndirimbo ifite amateka, hari umuntu wakwishimira kumenya uwayiririmbye ni jyewe. Ariko iyo ndirimbo iracyariho. Naririmbye ndi umwana ufite nk'imyaka 15. Ifite amateka mu byo ngiye kuganira, kuko iri mu bintu muri bimwe byankijije genocide yakorewe Abatutsi muri 1994. Iyo ndirimbo nayo ifite mu ruhare. Kenshi niko bigenda, usanga imbaraga, none se sinakoresheje imbaraga zanjye nkahunga kurongorwa. Nagize ibikomere by'umubiri n'ibyo ku mutima, ariko ibyo ku mutima cyane nibyo ngiye kuvugaho. Namaze kurokoka mpita sezera, ngira isezerano nanjye njyewe, mvuga ko ntazashaka umugabo, ntazigera mbyara. Kandi icyo gihe nigaga kuba umwinfirmiyeri, sezera kuzaba umwinfirmiyeri. Ubwo nyine abasore baranshakaga, batari umwe batari babiri. Ukabenga. Nabahaye icyo bita hard time, nabahaye, narabagoye, ngiye kujya kwiga, noneho mpunge babandi bashaka kundongorwa. Reka nigende mu Buhinde mpunge. Mu by'ukuri nahunze kurongorwa njya mu Buhinde. Ngezeyo nta mezi atatu yashize nibwo nakubitanye, nahuye n'umusore ariwe mugabo wanjye, turi kumwe uyu munsi, tugiye kumara imyaka 25 dushyingiwe. Ndagusuhuje kandi nkwifurije ibihe byiza wowe ukurikiye Itabaza TV. Aka kanya ndizera ko umeze neza, umerewe neza, kandi ukomeje kugira amahoro n'amahirwe n'imigisha mu byo ukora byose. Njyewe gusuhuza nitwa Sami Celeste. Naho imbere yawe urahabona umubyeyi, umwizera w'itorero ry'Abadventisti b'umunsi wa karindwi, umuririmbyi yitwa Sophie M. Maseleka. Tunejejwe no kubana namwe kuri Itabaza TV. Muraho. Muraho. Na mahoro. Na mahoro. Akabeho namwe kabagezeho. Katugezeho. Ariko si bibi cyane. Mumerewe mute mu buzima busanzwe? Turashima Imana ko bimeze kose. Ni mwebwe tugiye kuganira, navuze ko tugiye kubana n'umubyeyi, umuririmbyi, ariko utari umuririmbyi gusa, ariko umuhanzi. Buryo umuririmbyi n'umuhanzi ni ibintu bibiri bitandukanye. Umuntu ashobora kuririmba ariko atazi kuzihanga, ariko by'umwihariko mwizera w'itorero ry'Abadventisti b'umunsi wa karindwi. Kugira rero ngo dutangire ikiganiro, katubasabe ko mubanza kudusabira umugisha, noneho dutangire. Urakoze. Reka twicishe bugufi dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru kandi ubera hose icyarimwe, waremye ijuru n'isi n'ibiyirimo byose, wowe utegeka ijuru n'isi, ni wowe mpamagaye muri aka kanya. Ngushimiye kutoranyije uyu mwanya kugira ngo nganire n'abana bawe n'ubwoko bwawe. Data ugira neza, ngusabye ngo umuntu wese uri kunyumva aho ari hose, ibyo arimo gucamo byose, ubane nawe ubimucishemo. Kandi Data, icyo nsabira buri muntu wese ni uko tuzambuka iyi si tukagana iwawe mu ijuru, aho wagiye kudutegurira. Nibyo nsaba. Kandi nsabira aba bavandimwe bagiye kunganiriza, umpe kugira ngo ijambo ryose mvuga rikize umuntu wese uzumva,
uyobore ururimi rwanjye simvuge ibyo nishakiye ahubwo mvuge ibikwiriye bifasha umuntu ugiye kumva mbigusabye mu izina rya Yesu amen amen na bavuze umubyeyi n'amazina byose ndabivuga ariko ubanza navuze bike ubundi umuntu tugiye kuganira ninde ni muntu ki eh urakoze nkuko bavuze nitwa Sophie Masereka abantu benshi banzi ko ndi Sophie Tensia ni papa wanje umbyara niko abantu benshi bamenyeraho noneho Masereka ni izina ry'umugabo nafashe nyuma yo gukingirwa ariko hakaba hari nabandi bantu bashaka kumenya kubera indirimbo naririmbye ya Yobu kera ndi umwana iyo ndirimbo ifite amateka hari umuntu wakwishimira kumenya uwayiririmbye ni jyewe ariko iyo ndirimbo iracyariho ya ndirimbo nanjye ndayizi ariko ku muntu utayizi iriya ndirimbo ifite ubuhe butumwa ku muntu utarayumva nayo mateka ifite naya iyo ndirimbo naririmbye ndi umwana ufite nk'imyaka 15 ifite amateka mu byo ndigiye kuganira kuko iri mu bintu muri bimwe byankijije genocide yakorewe abatutsi muri 1994 iyo ndirimbo nayifite mu ruhare uburyo nayiririmbye ni uburyo yasakaye mu gihugu ya hari uburyo yankijije rero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi iracyakora n'umurimo naho ndi mu Bwongereza yakoze umurimo kuva nayiririmba kugeza n'uyu munsi wa none tegute kugeza uyu munsi aho mbo mu Bwongereza nkunze kujya gutanga ibiganiro ku mashuri cyangwa ahantu henshi bantumira kujya kuvuga uburyo narokotse genocide yakorewe abatutsi mu 1994 noneho naba mvuga story yanjye nibwo hazamo niriya ndirimbo yayo icyo gihe rero bahita bansaba ngo nibaririmbire bayumve iyo ndirimbo yankijije ubwo rero byatumye ni kora translation mu cyongereza na ku buryo abantu bose basobanukirwa n'amagambo yayo baracyayinsaba ubundi bakambwira ngo ninyiboherereze bayumve biroroshye rero kuyibona kuri YouTube ngo ko uko indirimbo ya Yobu ifite amateka maremare none abo bagusaba kuyiko aho ujya gukora ibiganiro ni ukayiririmba icyatumye ukora translation ni uko harimo n'abatumva ikinyarwanda cyane cyane ni nagize idea yo kuhindura mu cyongereza no gukora translation yo cyongereza kugira ngo bashobore gukurikirana amagambo ndirimba kubera ko harimo n'abatabyumva n'abatumva ikinyarwanda bakakurikira rero mu cyongereza ubusobanuro bwayo aho mujya gutanga ibiganiro mukayifashisha abari mu gihe cyo kwibuka cyangwa se abari muri gahunda zijyanye no kwibuka z'abanyarwanda mu kwibuka nabwo njya gutanga ubuhamya cyane cyane mu mashuri mu Bwongereza hari curriculum yo kwiga abanyeshuri muri mu isomo ryabo rya history biga za genocide zagiye ziba ku isi yose n'iyo Rwanda ikazamo bagatumira
abarokotse genocide bakaza kubwira abana ibyabaye. Iyo rero iba kenshi amashuri aradutumira kenshi tukajya kubibabwira cyangwa muri companies Holocaust kenshi cyane baradutumira. Hai naho uri mu Bwongereza ni navuze ngo muri umwe mu badventiste b'umunsi wa karindwi mu mwizerera muri iryo torero ariko mu Bwongereza torero riba rimeze gute mwebwe aho muba mu musengera mu itorero ry'abadventiste mu Bwongereza nk'iryo mu Bwongereza cyangwa se ahantu yenda muba hariyo abanyarwanda benshi ku buryo mukora service y'abanyarwanda. Yego. Itorero ryanjye ubundi nanditswemo ryitwa Beckton Maranatha Church iri muri London. Tuyirimo turi abizera baturutse hose. Ntabwo ari itorero ry'abantu bamwe gusa. Twiga mu Cyongereza. Niho famiye yanjye twanditswe kandi dufitemo n'imirimo itandukanye. Ariko tukagira n'irindi torero ry'abadivantise b'umunsi wa karindwi ry'abanyarwanda. Iryo torero rero kuko tugiye duhuriye kuri iryo torero dutuye kure na kure tusengera kuri Zoom. Mboneyeho gushimira abantu baza kudufasha baturutse hirya no hino muri Amerika, muri Canada, mu Rwanda, Europe hose dukubiye hamwe abanyarwanda dusengera kuri Zoom. Iyo rero tuyita fellowship kubera ko tutaraba itorero ryuzuye ariko turabiteganya vuba hangaha. Iyo twumvise mu Burayi twumva ngo ni ahantu abize aba abantu ba uretse n'abizera ni ahantu ubukristo bwatangiye gukendera abantu ngo baba bibereye mu rusengero ari abantu bakuru ngo biragoranye kubonamo abantu bakiri bato. Koko nibyo ubigereranyije yenda na Afrika nibyo abantu bizera Imana basenga ntago ari kimwe no muri Afrika ni bakeya. Ariko mfite icyizere kuko ni icyo Yesu yavuze ko ubutumwa buzakwira isi yose mbere yuko aza. Mfite icyizere yuko ubutumwa buzagera kuri buri muntu wese. Abantu batuzaniye ubutumwa barangiza bakabivamo barabihaze. Ntabwo bizakunda kuko ubutumwa bugomba gusohoza. Ubuhanuzi bugomba gusohoza. Ibijyanye noneho by'umwihariko n'itorero muri rusange itorero hari ibintu bimwe na bimwe tujya twumva bya nko mu bangirikani kandi abangirikani bakomoka muri icyo gihugu mubamo havutsemo amakimbirane ashingiye ku bintu by'ubutinganyi abantu bamwe baho ngaho iwanyu baravuga ngo itorero ry'abangirikani ryo hiryo ngiyo riravuga riti twebwe nta kibazo iryo mu Rwanda rirabyanga kubera ko ubutinganyi hano mu Rwanda nubwo hari ababwemera abandi bakabuhakana ariko muri Afrika ibintu by'ubutinganyi ntabwo nari ngiye kuvuga ngo ntabwo biratera imbere ariko ntabwo abantu barabyakira mu matorero yo hirya iyo ngiyo iwanyu nk'iyo ya Anglican abantu baba bashobora kuba rwose ari abatinganyi bakajya no mu rusengero nta kibazo. Umva njyewe ndavugira itorero ryanjye ry'abadivantisi ntago handi nabimenya
twebwe dukurikiza ijambo ry'Imana ko Imana yaremye Adam hanyuma ikamuremera Eva ngo abe umufasha we. Ibyo rero nibyo tugenderaho nk'itorero ko dukwiriye kubaho gushingirwa nk'uko Imana yabitangije. Kandi hiryo rwose muracyagendera kuri bibiri cyane rwose ntago twatandukira. Hanyuma nubundi uretse kuba mu itorero muraririmba indirimbo, mufite indirimbo nyinshi uhereye kuri Yobu y'abantu benshi babamenye, ariko hari n'izindi mufite zitandukanye. Mukanya nahoze numva ukuboko kuwiteka minsi yashize, hari n'izindi mwakoze mwatangaje. Impano yanyu yo kuririmba yaje ryari? Icyo ni ikibazo cyiza umbajije. Impano yanjye yo kuririmba navuga ko nayikuye ku babyeyi banjye, niho nzi itangirira. Papa wanjye yari umuvugabutumwa w'abadivantiste b'umunsi wa karindwi, mbese navukiye muri uwo muryango. Ariko nubwo yabwirizaga, ariko yari afite impano yo kuririmba, guhimba no kuririmba we na mama. Iyo umwana yavukaga afatanya n'abandi kuririmba. Igihe cyose twabaga turi kuririmba, iyo twabaga duhuye n'indirimbo gusa. Umubyeyi wacu nicyadutoje, twajya mu materaniro tukaba tugomba kuririmba nka famiye. Ibyo rero bidukuriramo turi abana, nubwo ababyeyi baba badahari natwe bikatujyamo tukaririmba. Mu by'ukuri ntago nigeze niga music, ni ibintu gusa byatangiye gucyo muri famiye. Aho rero ababyeyi banjye basinziririye birakomeza, noneho n'abana banjye rero bo bafite n'impano ikomeye nziza, bazi kuririmba ndetse kundusha. Abakobwa rero nkumva ko iyo ni impano yaturutse ku Mana, ariko ababyeyi barayikujije. Impano yaturutse ku Mana, ababyeyi barayikuza, noneho kuririmba wibuka ari nka ryari watangiye kuririmba? Abantu bavukiye muri mu itorero hari ukuntu bafite korari z'abana bajyamo, wamara kureka kuba umwana ukajya mu yindi korari cyangwa se ukajya uririmba wenyine, impano noneho yatangiye gukoreshwa gute? Nta gihe numva nigeze ndekera kuririmba kuva navuka. Natangiriye muri famiye tukaririmbana n'ababyeyi n'abavandimwe, noneho twatandukana wenda ngiye kwiga. Ndibuka ko igihe cya mbere natandukanye n'ababyeyi n'igihe nagiye kwiga igitwe muri Ezapag. Nagezeyo nkigerayo nahise nshinga korari yitwa Reboza. Iyo korari tuyitangiza turi bakeya, irakura iririmba neza. Twarimbye hari nk'imyaka itanu, turangiza segonderi turatandukana. Ariko mu myaka ibiri itatu ishize naje kumenya ko Rebozami yakomeje, ubu ifite itsinda ry'abaririmbyi 50. Yatangiye icyo gihe mu myaka nka 30 ishize. Urumva ko ntandukanye n'ababyeyi, naragiye impano ndayikomeza mu nshinga korari. N'ahandi hose ngiye naho ugasanga community ngiyemo bakantorera kuba umukuru w'abaririmbyi. Ntabwo nzi aho babihera bantora kuba umukuru w'abaririmbyi. Nguko muri ibyo bihe byose wanyuzemo,
uri umukuru w'abaririmbyi ukanaririmba, haba hari imbogamizi cyangwa inzitizi wigeze uhura nazo? Ya imbogamizi ntago zibura mu bintu byose, ariko burya kwihangana no kudacika intege birafasha. Iyo wihanganye ugakomeza iyo mbogamizi, Imana iragufasha ukayicamo, ukihangana ugakomeza, kandi iyo ukomeje Imana igufashamo. Ukurikije igihe mwaririmbaga mukiri inkumi, reka mvuge ngo inkumi, icyo gihe cyanyu mukiri abakobwa mukibyiruka, ibijyanye n'imiririmbire y'indirimbo zihimbaza Imana, wifasha ukabigereranya n'iki gihe, ubona hari mu itandukaniro? Rirahari rinini cyane, kuko indirimbo iki gihe ziteye imbere, zirimo ubuhanga bwinshi. Ariko icyo nshaka kuvuga, burya indirimbo iyo ari yo yose ifite ubutumwa, ifite uburyo iba nziza. Niyo yaba ari indirimbo idafite streamer, inyura abantu ku bantu, kandi indirimbo zikundwa n'abantu benshi. Uko indirimbo yose ije, ahagira abantu bafashwa muri iyo ndirimbo. Ko hari abavuga ko indirimbo za kera ari zo nziza kurusha iz'ubu? Nibyo, no mu itorero kandi birimo kubera ko indirimbo za kera hanyuze ukuntu tuzikunda kuzisura tukazumva. Niyo mpamvu nkubwira ngo nta ndirimbo iba mbi. Njya mbona nk'abasaruzi iyo bagiye ahantu cyangwa batwara mucyo bakaririmba za ndirimbo za kera, abantu barabikunda bakishima. Niyo mpamvu rega ngo ijambo ry'Imana ntabwo risaza. Bibiliya se simwe, ijambo ni rimwe. N'indirimbo rero nuko kandi mu Kinyarwanda bavuga ko amagambo aryo hasubiwemo. Iyo ndirimbo uyumva ukomeza kuyumva, cyangwa nibwirizwa wumva wakomeza ukabyumva. Indirimbo nizo tukivugaho, mukurikije ubunararibonye mufite muri uyu muziki wo kuririmba indirimbo zo guhimbaza Imana, muhereye mwatangiye muririmba, ariko zo indirimbo zihimbaza Imana zigira n'undi mwihariko, kuko ziba zivuga ubutumwa, mubona ari nk'iyihe nama mwagira abajene bo muri iyi minsi nabo bakora umurimo w'Imana babinyujije mu ndirimbo? Inama nabagira, kuko kuririmba ntabwo ari ugupfa kuririmba. Tugomba kuririmba dukurikije icyo ijambo ry'Imana rivuga, atari ibyo twivaniye mu mutwe, kuko mu ndirimbo ni ubutumwa. Twabigeraho gute rero? Tugomba kugendana n'itorero n'amahame y'itorero, kuko nabyo biradufasha kugira ngo tumenye uburyo twitwara n'uburyo dutanga ya mesaje mu ndirimbo. Ikindi kandi tukiyegereza Imana kenshi, tugasenga kugira ngo Imana ituyobore, kubera ko Satani ntago yishimira abaririmbyi, ashaka ko bagwa, kuko indirimbo ni ibibwirizwa bigarura abantu benshi. Rero Satani ntabwo abyishimira. Kenshi kwishyira mu maboko y'Imana kugira ngo Imana ituyobore, idufashe, ituyobore. Indirimbo Yobu mwavuze ko yagize uruhare mu kugira ngo murokoke Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ubwo reka tuze
ubwo mbere yuko tugera muri mata muri 94 tuze muri 93 ubuzima bwanyu muri 93 twinjiraho ngaho bwa ari bumeze gute niba mubasha kwibuka icyo gihe nari mu ishuri nari muri secondaire niga ubuganga infirmier cyangwa ubunasi muri ESAPAG bwari ubuzima busanzwe bushimishije kubera ko twari turi kumwe na famiye wambaza uti hari kubyigendanye n'indirimbo ya Yobu ese wayiririmbye ute ko bishimishije kubyumva hari musaza wanjye waririmbaga muri korali ya Epe de l'Espérance igitwe Epe de l'Espérance iracyabaho wa muhungu wawe biri ubanza ari yaririmbamo nibyo yee rero yarabahimbiraga kanabacurangira ariko yagera mu rugo tukanaririmba katwigisha indirimbo nshyashya rimwe ahimbira iya ndirimbo ya Yobu ariko indirimbo arayinyigisha ndatangira ndayiga ko twabaga turi kumwe buri gihe mu ndirimbo ndayiga tutararangiza kwifata neza hakaba hari mugenzi we witwaga Samweli mbonye izina nawe waririmbaga indirimbo ariko z'urukundo aza gusaba umusaza wanjye ngo amucurangire none hazajye kuzifatisha kuri radio musaza wanjye bakora practice igihe cyo kujya kuri radio ariko twabaga turaho turi abana twumva icyo gihe mwafatiraga indirimbo kuri radio icyo gihe twaririmbiraga mu rugo ariko iyo nshuti ya musaza wanjye Samuel mbonye izina yari kuzajya gufatisha indirimbo kuri radio twebwe twari tutarajya muri radio n'umunsi n'umwe nta nubwo twashoboraga kuhinjira ubwo mwebwe mwaririmbaga mu buryo busanzwe mu buryo busanzwe kujya tujye kuririmba muri ku rusengero nico gihe bya ama studio ntibyari byakaje washakaga ku recording yajyaga kuri radio oya icyo gihe yafatishaga indirimbo kujya zijyane kuri radio zice muri radio yego nuko igihe cyo kujya kuri radio Rwanda kujyana indirimbo ze z'urukundo nize yaririmbaga twabaga turi aho turi abana twumviriza twumva ko bazajya kuri radio turyana inzara ngo tuzabakurikira twarabavandimwe nk'abatatu tujya turirimbana noneho bagiye kuri radio turabakurikira ntago twadufite uruhushya rwo kujyana nabo tugeze kuri radio kuri gate radio Rwanda Rwanda radio Rwanda ese giye yabaga hari ya iruhande rwa Sashika ariko ubwo twaritunganyije ngo duse neza batwemerere kwinjira tugeze kuri gate ntekereza ko twaseseye turasesirana nabo turagenda uwo musore ubu ni umugabo araririmba ararangiza amaze kuririmba muri radio Rwanda hari umudivantiste wakoraga ariko na n'uyu munsi simuzi ahita abwira abateknisiye ngo bari abana ntibabacike mubasaba indirimbo ko bari batuzi turirimba ku rusengero baratubwira ngo rero batubwiye ko muririmba ni muririmbe mudusigire indirimbo musaza wanjye bisanga ko tutiteguye twese tutanaje nka famiye ahita ambwira ati ko ririmba ya ndirimbo yawe kandi yari itaratungana abasaba ngo nyisubiremo nkora practice nyisubiramo nkora practice ariko ubwo bakaba barimo kuyirikodinga noneho turabwira rero ntabwo itunganye reka dutahe tuzagaruka kuyifata neza tugiye bukeye twumva indirimbo bayishyizeho ya Yobu undi munsi twumva bayishyizeho ntago mu by'ukuri yari icuranze neza kuva icyo gihe none se muri kuri radio uri gukora practice
bari barimo kuyirecord bara recordingaga na na instruments zari zirimo twandi musaza nyara afite piano synthesizer bari taka synthesizer yarayigendanaga kuko na kitar yaragiye gucurangira uwo shuti ubwo nyine ubwo turikora practice naho barimo kubirecordinga tutabizi indirimbo bayifata ubwo ica kuri radio kabiri kose kabiri gatatu noneho abantu batangira kuyisaba icyo gihe abantu hari igihe cyabagaho cyo gusaba indirimbo wishimye ukayitura abantu indirimbo yayo bakayisaba n'ukuri nka buri munsi bayitura abantu indirimbo irasakara mu gihugu ibayobu ubwaho nciye ati ni yobu na nubu abantu baracya aho nciye turirimbire yobu ubwibayobu gutya none se mbere yuko dukomeza tukagera mu 94 kuri radio abantu iyo bakurikira radio babumva akenshi iyo batabonye amashusho ntibamenya nyiri ukuvuga niba ari umunyamakuru ntibaba bamuzi mushobora no kujyana no mu modoka ntumumenye abantu baje kumenya gute guhuza ijwi ry'uririmba yobu n'isura ya nuko najyaga nyiririmba mu matorero hanyuma bayumvise kuri radio rero bahita bumva bahitaga bamenya ko ari jyewe akugeza n'uyu munsi hari abantu mura nabo bakumva ko ari jye wayiririmbye ukabona biraba tangaje cyane ariko ubwo ntayiti kuba ariyo turiho amateka yayo rero ubwo ngeze mu Bwongereza naranarayibagiwe hanyuma umuntu aza kumpamagara ntazina ntarinzi nawe arambwira ati sinzi umuntu wamukonekitinze nanjye arambwira ati ariko ya ndirimbo yawe yayobo turacyayifite ese urayishaka ni rwose yinyoherereza arayinyoherereza nari narayibagiwe ndayitunga nibwo nyuma yaho umwana witwa Frobert nawe ndamushima yaje kuyumva mu kwa 12 tumwifurije kuzagira ubukwe bwiza muri December Frobert wambereye sinzi uko nakuvuga Imana yaragukoresheje no kugira ngo impano yanjye ibyuke muri iki gihe no kubera Frobert niwe yaje kumva Yobu kuko nagiye kuri groupe yabo ya ibyiringiro by'umugisha Eric Ruhangara ko twariganaga igitwe ahita abwira abantu ngo yongo ni Sophie wundi waririmbye Yobu ngo Sophie ngo tuyituririmbire ndayiririmba kuri Zoom noneho Frobert aca ku ruhande aranyandikira arambwira atariko ati nagufasha tukayivugurura neza nibyo se ahita amuza n'umuntu witwa Jerome Jerome ni umporera indirimbo zanjye nyinshi uzi recording nawe ndagira ngo mushimire nawe ari mu bantu batumye mbyutse impano yanjye Jerome abahani Kigali ni umporera record indirimbo mumvise zanjye kuno zicuranze neza no kubera Jerome ayicuranga neza indirimbo mba ndayifashe yobu nanone ndayirecordinze niyo iri kuri YouTube uyu munsi yanyijije gute rero ushaka kubimenya ubwo twari turikiri muri 93 muri 94 genocide yakorewe abatutsi iba ubu muri 93 twamaze kumva uko mwari mubayeho mu muryango mwari mumeze neza mwese muhari none rero tugere muri 94 kandi duhere ku itariki 7 story yanjye ni ndende ubu ndimo ndandika igitabo gishobora kuzaboneka mu kwa kane mu gihe tuzaba twibuka igitabo cyanjye kizakibonetse ariko story iri kuri YouTube niba ushaka kuyumva witonze ujye muri YouTube wandike Sophie M Masereka
ikiriho ndaza kubaha na karinki kabayobora kayibagezaho vu yee hanyuma uyumve witonze ubwo nkuko mbona hano narokotse genocide yakorewe abatutsi nayirokotsemo ku munsi wa 62 ariko icyo nshaka kubasangiza live nyuma yuko mwumvise story yanjye hari isomo muri Bibiliya riri muri Yeremiya 29 umurongo wa 11 nshaka ko Yeremiya Yeremiya 29:11 ni isomo n'amagambo Imana yivugije ubwe yaravuze iti eleganze ibyo nibwira nzabagirira n'amahoro si bibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma ni ku Uwiteka avuga iri somo abantu benshi bararizi rivuga kuntu Imana idufitiye imigambi myiza ariko wowe unyumva ushobora kuba urwaye cyangwa uri mu bibazo bitandukanye ntabwo abantu benshi bakumva uburemere bw'iri somo bakurikije ibibazo barimo ariko ndagira ngo bamenyeshe ko nyuma yaha nyuma y'ibi bibazo Imana yifuriza wowe nanjye ibyiza nk'uko ibyivugira ifite umugambi mwiza kuri twebwe kuko iyi si turimo y'ibyaha n'imibabaro ntabwo ariho iwacu dufite iwacu heza hatazaba kurwara hatazaba kubabara hatazaba kurira tuzibera iteka ryose n'umukiza wacu n'Imana yacu iri somo rero ngiye kubabwira uburyo ryansohoreyeho Imana ifitiye umugambi mwiza kandi ndacyagenderaho narokotse genocide yakorewe abatutsi muri 1994 iyi genocide yansigiye ibibi insigira n'ibyiza ibibi nuko yatwaye abantu twakundaga mboneho gukomeza umuntu wese wabuzabe ukomere wihangane ibyiza rero naho ndi ubu ngubu ndimo kugendera kuri iri somo maze kuyirokoka nagize ibikomere by'umubiri n'ibyo ku mutima ariko ibyo ku mutima cyane nibyo ngiye kuvugaho namaze kurokoka mpita sezera ngira isezerano nanjye njyewe mvuga ko hazashaka umugabo ntazigera mbyara kandi icyo gihe nigaga kuba umwe infirmiere sezera kuzaba umwe infirmiere impamvu yabinteye ni iki nabonye ukuntu inshuti n'abavandimwe bagiye babura imiryango neza bakabura abana babo bakabura abagabo babo n'abagore babo umuryango kazima wenda umuntu umwe agasigara ndavuga nti sinshaka kuzashaka kuko sinshaka kuzongera kubabara mbona abana banjye bapfuye n'umugabo wanjye apfuye ndashaka kwiberaho genyine urumva ndongera sinzaba umunasi kubera ko igihe kimwe bari bagiye kunyica bavuga ko kubera ndi umunasi ngomba gupfa kugira ngo ntazatera urushinge abatugiriye nabi nkabica mbateye urushinge mpita ninsezera kuzaba umunasi kugira ngo ntazatera umuntu wenda yapfa akagira ngo ni njye umwishe
kandi mumenye yuko ibyo umuntu yibwira ntabwo ari byo imana niyo bifite ibyo yadupangiye byangendekeye gute rero ubwo namaze kurokoka tubiba ngombwa ko njya kwiga ngo ndangize secondaire njya kwiga kugira ngo mbese ndangize nerekane ko mbonye diplome ariko biba ngombwa ko njya gukora muri Rwa Faisal hano King Faisal mpakora umwaka ariko uwo mwaka nawugizemo kuko nari narakuze ndi umukobwa ugejeje cyo gushaka ubwo nyine abasore baranshakaga batari umwe batari babiri ukabenga aka kanya ndagira ngo mbasabe imbabazi abakiriho bambabarire ntago yari jyewe kubanga nibyo nari mfite mu mutwe wanjye ngo sinshaka kurongorwa nabahaye icyo bita hard time nabahaye narabagoye bashaka ko tubana bari yizi mumbabarire ubwo mbese nkabanga ariko kubera ko pressure ari nini mbese bashaka ko mbese nshaka kandi ntabishaka numvaga nshaka kuzaba njyenyine ku iteka ryose wa musaza wanjye wampimbiye yobo yari yaragiye kwiga mu Buhinde we in genocide yabaye yaragiye mu Buhinde abonye ko narokotse antumaho ngo njye kwiga mu Buhinde ariko no kwiga ntago byari bindimo numvaga nta future mfite nta hejo mfite numvaga ko naciye muri genocide nta buzima mfite imbere yanjye ese ndajya kwiga nigira iki akomeza amata ngwino wige ariko rimwe mpita nshyira ibintu ku munzani ndavuga nti hari ukurongorwa no kwiga ngiye kujya kwiga noneho mpunge babandi bashaka ko ndongorwa reka nigende mu Buhinde mpunge mu by'ukuri nahunze kurongorwa njya mu Buhinde njya kwiga ngezeyo nta mezi atatu yashize nibwo nakubitanye nahuye n'umusore ariwe mugabo wanjye turi kumwe uyu munsi tugiye kumara imyaka 25 dushyingiwe twahuriyeyo n'ikindi gitangaza ndagendera kuri rya somo ngo Imana idufitiye imigambi myiza uwo musore rero ndamwita umusore icyo gihe nta kinyarwanda yarazi nanjye nta cyongereza narinzi ahari yazagira ikiganiro kubwa akabibabwa kwiyabiba yabivuga kana maze kumenya ikinyarwanda kindi ubwo akimbona avuga ko ngo akimbona ahisa nkunda nibwo ariko ikibazo yagize ururimi ese nzamuvugisha iki kuko nagize mu Buhinde musaza wanjye ashakira umuntu unyigisha icyongereza nkora tuition nari mbese nkiri muri struggle yo kwiga icyongereza ku buryo umuntu wansagaga kumvugisha icyongereza naramuhungaga uvuga ngo icyo gihe twari turi muri system y'igifaransa nibura wavugaga ikinyarwanda n'igifaransa yego nari narize muri system y'igifaransa n'ikinyarwanda rero akivugira icyongereza noneho njya muri India aho biga icyongereza ariko nkaba naratwaye dictionnaire yo mu kifaransa no mu cyongereza kugira ngo izamfashe avuga ko abonye ko bimunaniye kumvugisha yaragiye muri hostel aho yabaga atangira kwiga ikinyarwanda kujya azabashe kumvugisha hari abandi banyarwanda akajya akundana nabo kugira ngo bamwigishe ikinyarwanda umunsi wa mbere rero yamvugishije yanshuhujije mu kinyarwanda uraho
uryo jambo rero niryo rya rya nkuruye ndavuga ati kumuntu byagenze bite rero nabaga hanze ikigo kwa musaza wanje inkuru z'urukundo rero ziraryo urihangana ugende buhoraho bigeze okay ukuvuga ngo mbere yarakuboye bwa mbere aragukunda agukunda ata mbere uko kuvugisha ngo uraho nta rindi jambo mwari mwerigeze muvugana muhamagara yigira ngaho yumve muhamagara hey nta rindi jambo mwari kugira ngo wenda mutagira ngo ibyo mvuga ndabeshya cyangwa ndabihimba eh aje aho yumva eh hey inkuru z'urukundo nkuru z'urukundo twe tukiri tukirukeneye nako nta muntu utarukeneye ahubwo aba jene tuba tugomba kuzumva neza cyane ya niyo mpamvu ngira abantu inama ngo niba ushaka gushaka senga Imana kuyobore kuko wowe bwawe nge ubwanjye ntacyo nakugezaho Imana ibifite umugambi mwiza niho nshaka kugira ngo mwumve uko byangendekeye ko ari igeze usanga turi kubikora ku mbaraga zacu kenshi niko bigenda usanga imbaraga none se sinakoresheje imbaraga zanjye ntahunga kurongorwa bisa satani niwe wazanye ibibi kuri twebwe nuko araza turaho nigaga mu kigo cy'abadivantiste b'umunsi wa karindwi cyitwa Spice Memorial College nari ngiye kwiga health and social work nababwiye ko nursing nari nayivuyemo kuri ya mpamvu navuze ariko mbaza gufata tuition noneho musaza njye abaga hanze y'ikigo tubana nkaza kwiga mu kigo nje ku igare rimwe na rimwe cyangwa kuri bike iriya y'abadamu scooter noneho naza nkaparika ahantu naparikaga habaga hamwe ntago nahinduraga urumva naparikaga hamwe ari igare nkashyira hano ari bike nkaparika ahantu hamwe ariko yari yarangenzuye buri gihe nazaga yari yaramenye ahantu parika igitondo kimwe ndabyuka nari mfite isomo nka saa moya za mu gitondo hari hakiri a bit dark hakiri mu kijima gato sanga umuntu ahagaze hahandi mparika igare ari wenyine w'umusore kandi yari yambaye neza ndabyibuka yari yambaye neza buri gihe noneho mubonye ndavuga ndarakara muri jyewe ndavuga ariko umuntu uhagaze ahantu parike igare ari wenyine ari umusore kubera iki njye numvaga afite umugambi mubi kuri jyewe ndaparika sinigeze nanamusuhuza ndaparika ndafunga ndangije mfata bage ntera intambwe ndamusiga mutera umugongo ndigendera kuko nari murakariye mu gitondo abandi bari mu ishuri abandi bararyamye we ahagaze ahantu parike igare ndigenda maze gutera intambwe nk'eshatu ngiye kumva numva ngo uraho muri iyo minsi rero kuko na struggling n'icyongereza numvise umuntu usuhuje mu kinyarwanda numvise ikintu kiza mu mutima mpita mpindukira ndamubwira uraho ntumbaze nyuma ibyakurikiye nibyo nibuka uwo munsi ntago nibuka ibyakurikiye gusa nahise mubona ko ari umuntu mwiza umvugishije ikinyarwanda kandi ubwo baduhaga homework yo gukora mu cyongereza ubwo niwe najyaga gushaka ngo afashe duhere ubwo nta gihe cyatinze kuko yari kuri iryo shuri nk'amezi atatu kuko yigaga part time yazaga kwiga yakoraga i Burayi Norway
akaza kwiga no ntagasubira mu kazi noru ariko arafite amezi atatu yo kuba kuri iyo college akajya kwiga mu Bwongereza gukora final fine exam muri mu ishuri rya riri mu Bwongereza rya Adventist yarari muri masters noneho niwe wabyivugira asanga ko ayo mezi atatu agomba gusiga ageze icyakora kugira ngo asige mbese mfashe burundu ubwo nyine byarikoze nange rero kwa kundi navuze ngo sinzarongorwa sinzashaka sinzabyara bisa nkaho Imana yabihanaguye mu bwonko bwanje ariko bikajya biza yambwira ibyo kwimariya nkazanamo ibya genocide nkamubwira nige rero njyewe narokotse genocide ubwo ndebe ku nta muntu ndimo nta muntu ndimo nunandongora nta muntu uzaburongoye ukamucintege ni kandi nge nta n'abantu mfite narapfushije abantu uko mbona uko nguko nkamubwira ibibi byinshi nuko nyuma rero ikintu cyatumye mwemera ndakivuga hano ubwo ko muci intege mubwira ibibi byabaye abona koko nagize niko nagize trauma arambwira ati rero ati ngiyewe ndashaka kuzakubera abavandimwe wabuze ndashaka kuzakubera papa wabuze iryo jambo ryagiye mu mutima numva ribaye mbaye kubonye papa wanjye mba yubonye babasaza banjye bapfuye numva ndanezerewe mu mutima ubwo tutangira ubwo ngubwo yagiye mu Bwongereza kwiga nange sigara niga muri India tumara imyaka ibiri tutari kumwe ariko tuvugana kuri telefone anyandikira nuko imyaka ibiri ishize aza muri India turi dukora mariage nibwo rero asubiye mu Bwongereza akora ashakira ibyangombwa musanga icyo ndagira ngo nshime bwa mbere Imana yakoze ibi bintu niyo yabipanze kugira ngo mbashe kubona umufasha nkwiriye sibyo gusa yampaye n'abana iduhana abana batatu b'abakobwa kandi kindi ndi umwana muto nari narasabye Imana ngo nzabyara abana b'abakobwa ndi umwana muto Imana yampaye abana b'abakobwa ubu barakuze umukuru afite 23 umukurikiye 19 uwo twita bucura afite 17 nkaba nshaka gushima n'umugabo wanjye ko Imana yamukoresheje akabyemera akihanganira ibyanjye tukaba tukiri kumwe baramugoye koko kandi shima Imana ko yampaye umuntu rwose dukwiriye kuko tugiye kubana ndibuka nigaga isomo ryo muri family life twigaga ku ishuri umwigisha aratubaza ati ugiye kurongorwa niki wasaba Imana ni mu gisengere nahise nsenga Imana niba ubona ko ngiye gushaka uzampa umuntu uzamfasha kugera mu bwami bwo mu ijuru ibyo rero numva Imana yarabimpaye n'umufasha dufatanyije tunafatanya kuririmba nujya kuri YouTube urasangamo indirimbo turirimbana nawe aranshyigikira cyane muri byinshi hanyuma rero turi no kugana ku musozo ariko noneho yenda muri summary arukuntu wari ugiye kutubwira none uko indirimbo yobu yagukijije muri Samari uko yobu yankijije reka nibuke nongere nibuke nshimire
umuntu wayimpaye ndi mu Bwongereza naje kumumenya etse nimwibuka ndamukubwira ndamuvuga ubwo muri Samari kugira ngo abantu bafite amatsiko yo kumva uburyo Yobu yankijije byageze igihe muri 1994 nyine genocide itangiye nari ndi kumwe n'ababyeyi tuba mu Nyakabanda ubwo abaturanyi barapfa hirya no hino natwe mu rugo iwacu wa mbere barapfuye musaza wanjye witwa Gasharire twebwe turasigaye ariko interahamwe zaza zikinjira zikatubwira ngo ejo tuzapfa ariko ubundi tukihisha bigeze ubwo umunsi wa nyuma uko famiye yanjye yari igiye kwicwa ariko muri famiye yanjye papa na gasaza kanjye na bose abavandimwe banjye bose banavugaga ngo twebwe tuzapfe ariko wowe uzasigare bavuga jyewe twebwe reka tuzapfa ariko wowe uzasigare bagahora bavuga gutyo ku buryo iyo twajyaga kwihisha nka ninjoro musaza wanjye mukuru yashyiraga matera muri busha kandi n'ikiringiti ngo nisinzirira akarara agenda rewe ko ndamahoro igihe kiragera ko famiye yanjye igiye kwicwa noneho babishyizeho itegeko ko ari wo munsi wa nyuma noneho wa musaza wanjye umukuru nakubwiye wanshakiragaho kwisha arampungisha aravuga ati nkujyane kuri Saint Paul kuko yari yaragejejeyo mama yaragejejeyo n'abandi bavandimwe nange rerashaka kuntwara ashakira icyangombwa kintwara ariko nacyo ntabwo cyari icyangombwa cyashoboraga kunjyana amahoro ariko yaravugaga ataho kugira ngo upfane n'ababyeyi na papa ngwino wowe turebe ko warokoka tuva mu Nyakabanda ashaka umuntu untwara tugendana umuntu w'inshuti ugenda imbere musaza wanjye inyuma njye ngenda hagati tugenda dukwepa bariyeri tunyura mu bisambu ariko akenshi twahura na bariyeri bakanda kunyica ubundi bakavuga bati genda ugwe imbere tugera kuri bariyeri yari kuri hariya epa mu mugi winjira mu mugi hariya hafi yo agakinjira hari bariyeri ya nyuma yinjira mu mugi bavugaga ko iyo bariyeri iyo warenze izindi iyo ngiyo ntagushobora kwirenga ariko twahahingutse tutabizi twisanga duhingutse kuri ya bariyeri tukihagera hari abagabo batatu bareba indangamuntu umwe yaracecetse ahagaze undi yarahagaze areba indangamuntu undi yicaye ku ntebe y'urubahu afite imbunda bambona mu bantu benshi bahita bavuga ngo abandi bose ni mugende hasigaruriya mukobwa naza dusange hari bara abantu benshi twari kuko twagendaga mu bantu benshi kugira twiyoberanye ariko uwo muntu yarobanuye jyewe aravuga ngo wino abandi bose ni mugende shima Imana ku bw'icyo gihe abantu baharokokeye benshi baratambutse kubera jye bari bamagarize ndaza ati nyereka indangamuntu ndayimwereka iyo ndangamuntu rero ntago yari yanjye yari iyo umwana w'inshuti yanjye witwaga Jean nawe ndamushimira ko yitanze akampa indangamuntu ye kandi nawe nta yari y'ubututsi ariko umusaza wanjye yari yayisibye ivuga ngo mbo mahoto arayireba arebye aravuga ati ariko urambeshya ntabwo iyi ndangamuntu ari yawe ubwo ndatangiye ndatitira aravuga ati ugiye gupfa aka kanya nta mbunda yari afite uwo muntu ngo imbunda ye bari bayitwaye wumva ikindi kintu Imana yari yakoze imbunda ye yari bari bayitwaye n'ibintu byica by'amahiri ngo bari babitwaye
hari umuntu umufite imbunda wicaye aho ngaho ahita mpamagara ngo haguruka wice umukobwa vuba uwo muntu rero nawe mbona ko Imana yari yamuhaye ibitotsi arimo arasinzira yicaye kuri ya ntebe agira gutya ngo ariko ahagurutse ngo ugakora akazi ushinzwe haguruka umwice ahaguruka afite intege nkeya ano ntarambira ngo ariko ngo iyo ubeshye ku rupapuro wibwira ko babeshya n'ukusa niba kwice bakuvaneho twikomereze nakazi wahunda ritaza aransunika ngo nigirie kure ahita ndasa ahita fora imbunda ngo ndasa neza arafora ariko ubwo njye numvise ko ibyanjye birangiye neza umurambo wanjye giye kurambarara aho ngaho icyo nakoze navuze nti ikintu nshigaje no gusenga gusa kandi isengesho ntabwo ryari ryo kunkiza ni gute wavuga ngo urasenga gukira imbundi kuri imbere nahise nsenga ngo Imana izanyakire mu bwami bwo mwijuru kandi nagize vuba kugira ngo isasurize namaze gusenga maze ntangiye gusenga nge numvise mu mubiri wanjye mbaye nka frozen kuburyo rya sasiyo rincamo ntago nari kubabara ndagira ngo mbabwire ko abantu bishwe ntago bababaye kuko numvise mbaye nkubaye frozen kandi nabantemye ntabwo uri umupanga na umvise numvise igikomere nyuma nuko afoye ngo ndase mba namaze gusenga ngiye maze gusenga ntegereje gupfa mbona ryose suriguye imbere hasi imbere yanjye ngiye kubona mbona arunamye kuri fata excuse me kuri tora yunamye kuri tora amaso yanjye amuvaho naho mperuka kureba mita mbura ubwenge nabaye nk'ujya mu iyerekwa ariko wa musaza wanjye yaje kumbwira ko bahise bantwikira igitambaro mu maso kugira ngo banyice ntareba kuko ngo babonye ko mfite magic ituma isasurikwa none reka bamfuka amaso ariko bamfuka nta nubwo nabyumvise numvise gusa nagiye mu iyerekwa njya mu iyerekwa ubwo ibyo bakoraga byose sinumvaga sinabonaga njya mu iyerekwa iyerekwa rero ryavugaga gute iyerekwa narahindukiye mbona hakurya y'umuhanda kandi aho nabonye hakurya y'umuhanda ubundi hari abantu benshi cyane ariko ngo mbona umuntu amanuka agera ku isi akandagira ku isi mbona kandagiye kandi uwo muntu yari umuntu umeze nk'umusirikare yari yambaye igisirikare ipantaro ya gisirikare ishati rya kake nta ngofero yari yambaye nta n'imbunda yari afite mubona agera ku butaka noneho mubona aza ansanga mbona teri ntambwe yitonze atize araza aranije ubwo hari silence hari ubutuze butangaje kandi hari abantu benshi bari kureba ibigiye kumbaho ariko hari ubutuze wa mugabo w'umusirikare araza amfata ku rutugu arambwira ngo ntabwo uzapfa kubera ko wari wagiyeyo yo ntabwo yasubiyeyo ayo magambo ntabwo yayasubiyeyo yarambwira ngo yafashe ku rutugu ntabwo uzapfa kubera ko wari wagiyeyo arangije atera indi ntambwe aragenda ajya ku rundi ruhande ariko amaso yanjye aramukurikira nta kindi namubaye mukurikiye ngiye kubona mbona afunguye igitabo kandi icyo gitabo mbona ni Bible mbona aragifunguye noneho amaso yanjye ahita amuvaho amuvuyeho ngiye kumva numva amatwi yanjye yazibutse yari yazibutse noneho mbona ntangiye kureba ngiye kureba mbona wa wundi washaka kumva ari iruhande rwanjye arambwiye n'ijwi ryiza urumva ko amatwi yanjye yazibutse
noneho ntangira kureba kumva urusaku rw'abantu ntangira kureba abantu arambwira ati isi ntabwo tukikwishe none rero inama nakugira subira aho uvuye kuko nijye imbere bapfa yambwiraga n'urukundo rwinshi kandi imbere yambwiraga nawe mpita irindi jwi ritarinzamo ngo nugenda uraja muri wa mwobo wasize bacukura gutamo abawe kuko uwo mwobo hari umwobo wari uri iruhande rw'inzu yacu bari barateganyije ko tuzabari badushyiramo ubwo nasize barimo kuwutwikurira ngo badushyiremo iryo jwi ijambwa nusubira inyuma rajya muri wa mwobo mpitamuganya ngiye gukomeza imbere ngo nakazi kawe ntahomeza imbere kuva kureta nagiye mu kiyovu mukuru wanjye rusi ahita ambwira ati genda muri Saint Paul hano urahapfira ndazamuka njya muri Saint Paul niho nakiriye ikimbwira rero ko wa muntu wageze ku isi kuza kumbwira ko naririnze iyobo ni marayika imana yohereje kuko abamarayika bari baje kunyiza ariko uwo amaso yanjye narayabonye mu kwerekwa icyabibwiye ko ari marayika yaje yitonze kandi mubona afite ibintu ikindi musaza wanjye ntiyamubonye imyaka ishize iyi myaka yose nta muntu ugeze imbere ko yanyishije kubera ko narinze indirimbo ya yobu nkuko ukomeye indirimbo yanyishije twese abarokotse dufite ibikomere bitandukanye kandi tubayeho mu buryo butandukanye icyo nabwira muri rusange ni uko dukomera ibyabaye byabaye isomo kuri buri muntu wese gusa dutumbire imbere turebe icyatuma ubuzima bwacu bugenda bugororotse tuba ku ruhande rw'Imana kuko Imana niyo izi byose ari ibyo twaba turimo guca muri munsi none ndagira ngo ngusabe igipfuka mubiri ubwire Imana ikintu urimo gucamo ukiyibwire witurize Imana ifite uburyo bwinshi ifasha ibizima bawe dukomere gusa dutumbire imbere heza niko mwavuze dusoza iki kiganiro sindi kure kukubaza akabazo k'amatsiko nubwo wambwiye ngo simukoza mbere y'uko dusabira umugisha tugasoza ikiganiro ni ubuhe butumwa waha cyangwa wagenera umukobwa ukurikiye iki kiganiro ariko abenga navuze ko mu gushaka burya akenshi ni twebwe tugira intekerezo zacu tukavuga tuti turashaka ndashaka gushaka umuntu umeze gutya na gutya aha turibeshya cyane umuntu uzashaka hari n'igihe usanga ari opposite y'uwo utekereza kandi iyo wiragije imana ikaba ari igushakira igukwiriye njye nkurikije sitori yanjye mbona ko imana ariyo yanshakiye ubu tuvugana ntabwo umugabo wanjye ari umunyarwanda kandi sinari nzi ko nshaka gushaka umunyamahanga ariko ni wa wundi wakunze u Rwanda agakunda n'abanyarwanda agakunda ikinyarwanda
utuzana azi ikinyarwanda navuga nka 80% arakizi kandi ntabwo ari ukuvuga ngo nige bakimwigishije yarakiyigishije kubera ko yakunze u Rwanda akunda n'abantu ntabwo ibyo nari mbizi ko bishoboka nk'uko nababwiye imigambi yanjye yarabuze aho niyo yaje ese ubu mwibaze iyo nza kuba ndi jyenyine iyi myaka yose nari kubona ntafite abana ntafite umufasha byari kuba bimeze bite imana rero niyo ishaka idushakira ibidukwiriye namugira inama umuntu benga uruvuze umuntu benga ahubwo navuga nti umukobwa wakwitwa nagute senga imana isenge ikufitire izakuyobore ibiryo uzabona umufasha nk'uko nanjye yanyobeye nuri indege nkuba ngo nkomeze kurongorwa ariko aho nagiye niho nasanze umufasha senga imana uyibwire imana ifite inzira nyinshi zo guha abaryo bazikeneye n'isezerano dufite muri iri jambo ryawe niba dusoza ikiganiro ubwo haba hari nk'ubundi butumwa yenda muri rusange mwagenera umuntu wari udukurikiye cyangwa ijambo risoza hanyuma mukadusabira umugisha tugasoza ndagira ngo nshime umwana yambashishije kubasha kuvuga sinari nzi ko nshobora kujya kuri kamera nk'uko hano babikora ntabwo nari mbizi nahoraga nanga umuntu wese asabye kugushyira ku kiganiro ariko ndizera yuko amagambo navuze aha ngaha agira abo afasha nibyo nifuza mu by'ukuri ntabwo ari kwishyira hejuru nagira ngo amagambo agire aho akura umuntu n'aho amugeza hejuru ndagira ngo ashimire mwebwe mwese mwamurikiye imana ibagirire neza amen twese baturemye twese ko turi kwishyira baturemye ndagushimiye aka kanya ko wakamanze nganirira abana bawe ndatugira neza utume abana bawe bafashwa mu byo wankoreye kandi ndagushimira ko wabaye bugufi bwanjye kandi nkomeje no kukwishyira mu maboko n'igihe kiri imbere ubwo imbanda y'imana izavuga abana benshi baremye kuko nibyo wifuza ugiye kudutegurira aho tuzaza kuba mu nzu waduteguriye ndakwingize rero ngo ijambo ryawe rikore kuri benshi maze benshi bakizwe tuzibere ubudapfaho hatazaba imibabaro indwara no gupfa tuzabiteka byose turi kumwe nawe Amen. Sabiye n'umugisha na Sami na bagenzi be itanze gufata umwanya kugira ngo bavugishe ubahe umugisha mu kazi bakora ubahe resources zose bakeneye kugira ngo bakore umurimo wawe usabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.